Nyuma y'imyaka 25 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ibaye, hirya no hino mu gihugu hagenda haboneka ahantu hajugunywa abantu bishwe batarashyingurwa mu cyubahiro. Umuntu wese wumvise ko hari ahantu habonetse imibiri y'Abatutsi bishwe muri Jenoside ahita yibaza impamvu amakuru yatinze gutangwa n'uburyo yabonetse. Ni muri urwo rwego twashatse kumenya uburyo amakuru yamenyekanye, avuga ko mu rugo kwa Rwagasana hiciwe abantu ndetse n'imibiri ikaba ariho ikiruhukiye. Umwe mu barokokeye muri uru rugo kwa Rwagasana Jean Baptiste witwa Karine Wanziga uba mu gihugu cy'Ububiligi arasobanura uko aya makuru yamenyekanye. Hari umwe muri twe warokokanye nanjye hano niwe wabimbwiye, yari mu mirambo ari kumwe na papa na mukuru wanjye bari baryamanye. Hanyuma aransaba ngo nzaze ambwire icyo papa yavuze mbere yo kwitaba Imana. Hanyuma rero mu kwezi kwa gatanu nibwo nabashe kugira imbaraga zo kujya kumva icyo papa yavuze, ko burya narabitinyaga yari amaze igihe abinsaba. Noneho ngezeyo ambonye agira emosiyo kubera ko twari kumwe, bitangira bundi bushya atangira kumpa temoignage ye. Avuze temoignage ye rero nibwo yavugaga uko byagenze, mu kuvuga uko byagenze umunota ku wundi aza kumbwira ukuntu yaguye mu cyobo. Ni umudamu witwa Rine Bicunda, ambwira ukuntu yaguye mu cyobo ngo hanyuma bamutaho intumbi. Noneho urumva nahise muhagarika ko nta na rimwe twari tuzi ko babatwaye, ntabwo twari tuzi ko hano hari abantu. Noneho nibwo rumubajije neza icyo cyobo ni ikihe, byagenze bite, ese ni iki wibuka kiri ku ruhande rw'icyo cyobo. Arabinsobanurira ambwira ibintu biri tutotu. Noneho ngeze mu Bubiligi, kuko yabaga muri France, ngeze mu Bubiligi nganira n'abana ba hano kwa Rwagasana baba mu Bubiligi. Noneho bagerageza kwibukiranya nabo bakurikije amakuru umukobwa yampaye. Noneho tubasha rero kumenya icyo turavuga tuti tuzaze. Yabimbwiye mu kwa gatanu, tuvuga tuti twareba muri vacances juillet cyangwa août, tukaza tukareba ko koko abo bantu bacu bahari. Niyo mpamvu mwabonye ko hari icyo hano twahereyeho, niho twahereye ducukura, koko duhita tubabona. Ubwa mbere twatangiye twahise tubona umubiri, nuko rero twamenye ko hari icyo. Karine Karambizi akomeza avuga ko nta gushidikanya ko imibiri barimo kubona ari iy'abantu babo, kuko barimo kubona ibimenyetso bifatika. Nta nubwo mfite nibaza ngo nibo cyangwa si bo, ko nabonye imyenda, namenye umwenda wa papa. Kubera ko nzi n'ukuntu bamwishe birahura neza, uko bamuteye icyuma, isasu bamuteye bikagaragara imyobo iri ku mupira. Ibyo rero byatumye menya ko ari umwenda wa papa. Hanyuma ikindi, nabonye urukweto rwa mukuru wanjye. Hanyuma ariko ejo hari umwana wa hano witwa Roberte, ejo niwe nawe twaramubonye. Twabanje kubona umutwe, nyuma tuza kubona ishati nyifashe. Ni njye wamukuyemo ishati, amagufa nayo akuye mu ishati. Nibuka ishati yari yambaye. Ariko hashize akanya gato bakuru be bari hano, witwa Rosari w'Imabera, we noneho bamuha ahubwo amaguru amenya ipantaro. Ku buryo rero turabizi aba bantu bari hano nibo twari kumwe Rowiti babica Avril. Batangira iki gikorwa cyo gushakisha imibiri, bari bazi ko harimo imiryango ibiri, uwa Rwagasana n'uwa Karambizi Alphonse, ariko baje gutungurwa n'uko basanze harimo abantu benshi. Ibi byatumye iki gikorwa kidakomeza kuba ku rwego rw'imiryango ibiri, ahubwo cyasabye ubutabazi bw'inzego zisumbuyeho zirenze n'umurenge. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwezamenyo Stella Mbabazi arabisobanura. Icyagaragaye n'uburyo twagiye tubonamo imibiri, hari icyobo cya toilet na faux septic, ko nta mibiri twabonyemo. Ahubwo ikigaragara nuko icya mbere twabonyemo nuko bayitwitse, iyi mibiri barayitwitse, kuko first layer yari imibiri yirabura basutsemo acid. Ikindi bakoresheje kugenda twegeranya amakuru, nuko basutsemo na grenades ku buryo abantu bashwanyaguritse. Rero dushingiye kuko n'imbere hariya ngo hari bariyeri imbere ya gate y'uru rugo, nuko basa nk'aho yose abari bahari bahishe, kuko bari benshi. Mu rwego twahoze tubaza n'amakuru
ese byari byagenze bite kugira ngo imibiri irenga ijana ibe iri mu rugo rumwe. Icyagaragaye ni uko harimo protection, harimo abagabo n'abasore b'ibigango ni relationship nk'abisesero wenda urugero twabaha. So abagore n'abana benshi dushingiye ku nkweto n'imyenda biri hariya nuko bari baje basikinze nkuza protection kugira ngo babarwanirire babafasha nyine kugira ngo babarinde. Ubwo rero nyine abagome icyo bakoze basa nkaho ni ari ugucukura simbizi by'agateganyo hanyuma barangije muri uko kutwika uwo mwobo kuko ntabwo ari umwobo uri deep harashashe naho. Aha hantu ntawashoboraga kumenya ko haba hari imibiri y'abantu bishwe kuko hari ubusitani bushashe neza ku buryo birebye usanga baratwikiriyeho itaka kugera nko muri metero ebyiri z'ubujyakuzimu. Ukuntu hari yateye yari garden yari jardin yari jardin ishashe neza rwose ku buryo tubateragamo tents tukibuka hagiye kuba hatya kuko iyi mashini irahangaha yakoze akazi ntiruhuka. Iruhuka yacukuye ku buryo kongera kugera terrain kugira ngo yongere isubirane ntabwo n'agahinda ariko kubakiye ku mateka yacu. Ha rero nk'uko mwari mubibajije hari hashashe neza hari harambitse neza ku buryo ntawakekaga yuko hari nicyo twabonamo. Perezida wa Ibuka mu Karere ka Nyarugenge Rutayisire Masengo aravuga ko iki gikorwa bacyakiriye mu buryo bubiri harimo kwishima no kunenga badatanga amakuru. Tumaze iminsi ine turi muri iki gikorwa twagize imana yo kuganira n'abahoza ari inyangamugayo zahangazo muri no quartier baduhaye amakuru atubwira yuko hari umubyeyi nako ntago ari umubyeyi hari umugizi wa nabi wajya guzahangaha gusaba imitwe y'ababaga bamaze kwicwa ngo akayitwara ku plateau muri gacaca rero byaje guhinduka inzangano byiswe inzangano. Ariko ikigaragara uyu munsi nuko mu bantu bacu turimo gutaburura hano nta mutwe turimo kubona. Ibi bikaba ari kimwe kigaragaza yuko ayo makuru yatanzwe muri gacaca akitwa inzangano ayo makuru ari ukuri. Ahubwo rwose turasaba inzego nta mpamvu yuko umuntu nk'uwo nguwo ufite ubugome n'uyu mungubu atakurikiranwa bakakurikirana uwo muntu kuko byiswe inzangano mu gihe cya gacaca uyu munsi iyo mitwe tukaba tuyibuze ni ikibazo gikomeye cyane bakurikirana abo bantu. Uruhande rumwe turishimye kuko tubonye imibiri y'abacu urundi ruhande birababaje kuba abantu bahangaha indwara nyuma y'imyaka 25 bakirwaye indwara yaceceka. Masengo akomeza avuga ko kudatanga amakuru yaho abantu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi bajugunywe bibangamira urugendo rw'umwe n'ubwiyunge. Ndagaye abaturanyi bahangaha icya mbere ayo makuru yavuye hanze y'igihugu icya kabiri bamaze kumva yuko yuko iki gikorwa kigiye gukorwa amakuru atugera bavuga yuko bahite kwahunga karitsi ubu bategereje ko igikorwa kirangira bagaruke badendereze mu mazu yabo ahangaha. Ntago ari byo ubundi umunyarwanda ahava akagera ategetswe gutanga amakuru kandi ayo makuru ntangaruka mugiraho. Rero niba bumva ko igikorwa gitangiye dutangije igikorwa ahangaha bakazinga imizigo bakagenda bakumva igikorwa kirangiye bakagaruka ni ibintu nabyo bibabaje nabo bakwiriye kubazwa impamvu. Barabije byararangiye hari nk'abaturanyi baba hari babonye ibintu batabikoze nibura bo nibaze batubwire bati abantu banyu bari hariya twarabibonye babahambye hariya buri muntu natubabarire abigira ibye yumva akababaro dufite kumva ko tudashyingura bacu batubabarire nibura batubwire aho abantu bacu bari niyo yaba yarumvise amakuru ayavuge niyo yaba yarahara yavuge nta ashobora kuba atarabikoze ariko yarahari yarabirebaga. Nk'abaturanyi ntabwo wambwira nka hano ukuntu abaturanyi batamenye icyabaye hano iyi myaka 25 yose hano dufite abantu bacu hakaba harabuze umuntu n'umwe utubwira ati abantu banyu bari hano. Mu by'ukuri biragoye twatangiye tuvuga ngo hagati y'imibiri ijana n'ijana 50 ariko ngira ngo ibyo mwiboneye mwebwe imyenda inkweto iyo mibare rwose irarenze ntabwo rero twavuga ngo twagereranya abaguyemo hano n'abo baturanyi turimo kugaya abo ngabo nibo bazi umubare wabo bishe ariko twaribeshye ko baba bari ijana rwose
dukurikije imyenda twabonye inkweto ibimenyetso byose bari hejuru ya 200 hagendewe ku makuru yatanzwe no kwimibiri garagara bishwe urupfu rw'agashinyaguro kuko bicishijwe grenade amasasu ibyuma ndetse no kubatwika hakoreshejwe acide